Karame. Ukuntu ibintu bimeze rero, ngiye kukuzanira amafaranga. Ntutinde, ntutinde nyabuna, njye mu kazi. Sigara aho ngaho, njye ngiye kukuzanira amafaranga, mu kanya ndaba nyakugejejeho. Sawa, urakoze cyane. N'iyi kasike reka njyane, nta kibazo. Kandi uriya mumotari azi ngo ndamwishyura ubwo mpinduye imyenda, ndaje ndamugira umusazi. 7000 byose yaranzaniye. Ariko sha, kanze nzamuke ndamugira umusazi, bagiye kuhirwa mbazuzi, ariko ntabwo ari bumenye. Umudamu ko arimo ntinza, ubu ndajya mu kazi bigenze gute? Yaje nkakama kasike nkajya mu kazi, akanyishyura nkajya guhahira abana. Mama, ko wigendera utanyishyuye? Njyewe? Ntabwo ari wowe nzanye? Mwishyura ibiki se? Ntabwo nkuzanye kuri moto? Unzanye unkurebye ko Ntabwo ngiye twavuganye ko unyishyura 7000? Njyewe mvuye gusenga, ngiye gusenga ubu tuvugana. Ntabwo umuntu nzanye yinjiye, si wowe? Ntabwo winjiye hariya? Ntabwo ari njye, baza neza. Ariko umuntu nzanye yari yambaye ipantaro. None se wowe hari ipantaro ndebana? Kose mana yanjye, abamotari twarwo, ubaye nayo ndayabuze. 7000 nzi ko mverisa bose, none ubu ndayabuze koko. Urayabuze. Njyewe mbabara cyane, ndimo kujya gusenga, ahubwo ibikereza abagenzi ntibijya bibura, umbabarire. Ubwo arancitse abatekamutwe, mana yanjye. Aragukoranya ko waza uvuga iki se? Ndabona mwakoze pe, mwiriweho. Yego, mabuja. Komera cyane. Ni sawa, ni sawa kabisa. Umva, akazi mwagashwanyaguze pe. Urabona ibintu ni sawa, ariko dukeneye n'amafaranga. Amafaranga? Hehe, ubu se amafaranga mwakoreye kandi weekend yatangiye? Nubwo yatangiye, ariko abana bakeneye kurya. Abana bakeneye kurya nyine, ndabyumva, bakeneye kurya, ariko nvuga yuko ari muri weekend nta mafaranga nabona. Wirihangana uduhe amafaranga, kuko abana bakeneye kurya. Nubwo ari muri weekend, banke zagerageza, cyangwa se wanakura kuri mobile money. Kuri mobile money? Hey. Oya, ajyayo amafaranga kuri mobile money ntayo mba mfiteho, aba ari kuri banki. Mwese mwe amafaranga muyabika mu nzu? Oya, iyo bibaye ngombwa uyashyira mu nzu kugira ngo abana baryeho. Ah, reka nkubwire, ntabwo bishoboka. Icyo cyo ntabwo gishoboka, wikirwa unakivugaho. Amafaranga muzayabona ku wa mbere, uyu munsi turi muri weekend. Mabuja, ntabwo bivamo kabisa aho. Ibitavamo ni ibiki? Aho twanarwana sérieux kabisa tu. Ibitavamo Zana ni ibiki? amafaranga wowe, ibintu by'imizozo tubireke wacu, ahubwo ntabwo kubita. Ah, ndumva wajuje. Gira vuba, gira vuba. Rero Manuel niwe wanzanye mu kazi, urampereza, urampemba, ntabwo ugenda burara cyangwa Igikorwa ngiki. Ntabwo ibyo wavuga ngo ibikorwa ntanabisunika nkabihirikanye nkitahe. Ariko reka mbabwire, numva bari kuneza amahane, maze reka nkubwire, reka nanigendere noneho maze. Mabuja, ntabwo wacika tomanyira umenyere. Data, noneho uzihembe niba utangiye kuzana ibyo ngibyo cyangwa ubisenye. Tugiye kujya mu mitsi na pandagare, wenda bayizane, ntabwo ncika. Njyewe ndemera yuko nzakwishyura ku wa mbere. Ibindi byo utesha umutwe Ah, muserious, simbizi. bivamo. Ah, Bivamo, umva. You are serious? Sohoka hano, Yeah. sohoka No, hano. no. Tubisubiremo. Njye wanzanye urampemba, reka twuzuze umubyizi. Ibyo byavamo. Reka twuzuze Bisenye. umubyizi, reka Bisenye. nkashaka vuba vuba. Okay. Reka ngende njye kubashakira amafaranga. Gira vuba rwose, amafaranga byo ni imbere cyane, turayakeneye, icyubako cyawe kikarangira. Ariko bariya ni abasazi, barasa nibo ba mbere naba nambuye aya mafaranga, nzabambura namwe sinambuye bake. Urumva ibyo ntiwabinzana. Ibyo se birashoboka? Ahubwo twajya mu mitsi n'aka kanya. None ujute kandi simbwiye ko amafaranga nzaba hejuru? Ejo birashoboka, tugomba kurya, abana bakeneye kurya. Reba inzu yawe igeze. Ntabwo dutandukanye se, nkubwiye yuko Ahubwo reka Oya, nigende. oya, tutajya mu mitsi. Nyine mvuze ko ngiye kuyazana. Dusinyire, nimba urayazana, nimba utarayazana nabyo tuzane. Ndayazana, nonesha umutwe, ndayazana amafaranga. Oya. Ahubwo nyibiserizwa nigendere. Ntabwo byashoboka. Birashoboka. Ehehe, ntabwo bivamo, urampa amafaranga. Ariko uyu mugabo bimeze bite? Urampa amafaranga sérieux, cyangwa tujye mu mitsi turwane? Ariko reka nkubaze. Eh. Kuki utubaha? Oya, uri mabuja. Kuki utubaha? Nanjye ndi umukozi, ariko ndashonje. Ariko ntabwo wubaha. Ndashonje, oya, ndubaha. None se ubwo igihe wakambwiriye sinumvishe? None se ko nkubashye, hari ayo wanzaniye wenda? Ngaho mpa makeya. Ngiye kuyashaka. Reka, urayashaka ryari? Gumaho, ndaje. Oya, tutajya mu mitsi, ubu uzi yuko nagutera, eh? Nabyo birimo. Nagutera pe, ngende sérieux, naje gukorera amafaranga nshonje, mfite inzara iri mu mitsi. Manza uyirebe, reba iyi mitsi yawe. None nakoresheje n'uwahera? Kwica ahubwo ngiye imana. Ese uyu muntu nakoresheje n'uwahera? Nakurangiza. Nayagwa. Tomanyira. Mwiriwe. Tugize dute? Amakuru se ubundi? Ni meza. Madako, ndi kukureba nkabona nkuzi wowe. Unzi hehe se? Muzi? Unzi he? Muzi? Unzi he? Uri kumbaza ngo muzi? Ntabwo wumva? Muzi? Ntose ntiwumva, ugira ikibazo cyo Si wowe wasabagurizwaga ejo bundi? Byari se hehe? Ntabwo ari wasanze mu rugo. Noneho rero warancitse, sibyo? Nakujugunye indobo iragucika. Kuri iyi nshuro Buriya rero ukina nawe ntawe uzi, ntawe uzi sha. Kuri iyi nshuro Ukina nawe ntawe wari wamenya. Uwo nawe nzi. Ukina nawe ntawe uzi. Kanze nkwereke. Ongera, ongera, we, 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 ntuzagirisha we. Yavuze ngo Umva sha, uranza niko njyewe. N'undi munsi ntukamenyere. Oya, uretse ntukamenyere. Nasoni. Ntukamenyere, urunziho. Oya, reka nkwereke. Ubwo busambo wihaye. We, ngenda kubita we, ugegena ndakubita mu bantu menyere. Ntukamenyere ngo naje Niba iwacu. wigize. We, ntukamenyere. Tega amatwi, ibyo ukora byose twarabivumbuye. Ibicari. Nta n'umwe uzongera kujya n'ikintu na kimwe aguhereza. Nasoni, ndavuze nta n'ubwo uzongera. Ndakubita we, ntukantindagira.